Agakinisha umuzamu wa gatatu. Yatsinze atagomba gutsindwa. Uribuka igitego yatsinzwe kuri Singida, uribuka ibitego bindi yatsinzwe kuri APR. Aravuga ati: "Reka mbe mukuyemo, nkinishe undi muzamu", mu rwego ariko rwo gukora impinduka kubera kubura umusaruro mwiza. Ubwo wenda ababihuza no kuvuga ngo kuri match ya APR ngo ntiyitwaye neza, ubwo ni ibyabo, ariko umutoza we avuga ko ari umusaruro nkene kuri Pavelh Ndzila. Icyo nicyo cya mbere. Hanyuma hari ikindi kintu abantu bibajije kuri ikipe ya Rayon Sports. Baravuga bati: "Ikipe ya Rayon Sports, kuki tutabonye Serumogo?" Serumogo ku wa mbere no ku wa kabiri ntiyakoze imyitozo, avuga yuko arwaye malariya. Hanyuma ntitwanabonye Sefu. Sefu nawe iki cyumweru cyose gishize ntiyakoze imyitozo, avuga ko arwaye malariya. Ariko abaganga ba Rayon ntabwo bigeze bemeza ko barwaye malariya. Umutoza yavuze ko Sefu arwaye typhoïde. Muri interview nyuma y'umukino yavuze ko Sefu arwaye typhoïde, ariko abaganga nta ndwara bazi ya Sefu na Serumogo. Rwose icyo ni cyo cyo guhamya. Ubwo coach yashatse uburyo yisobanura mu itangazamakuru. Ikintu rero cyabaye inkuru ikwereka nyine ibibazo biri muri Rayon no muri squad, mu bakinnyi hagati, ni uko Sefu na Serumogo bakuwe mu bakapiteni ba Rayon Sports. Bivuga ngo Youssou Diagne yahise agirwa kapiteni wa Rayon Sports, yari Serumogo, tubyibukiranye. Hanyuma vice kapiteni wa mbere agirwa Emery Bayisenge, hanyuma vice kapiteni wa kabiri agirwa umusore witwa Kabange. Bivuga ngo abakinnyi ntabwo bafatwa n'ubundi nk'abantu bakiri mu bayobozi b'ikipe cyangwa ba bakinnyi bagenzi babo. Birakwereka ko harimo ikibazo kirenze icyo kuvuga ngo bararwaye, harimo ibindi bibazo binaturuka ku buryo batitwaye neza kuri match ya APR, ko byagiye bivugwa, binaturuka no ku buryo Rayon Sports ngo na mbere kuri match za Singida bashaka kugira Youssou Diagne kapiteni, ariko bakabura impamvu ibitriggeringa. Turahera he tubwira uwari kapiteni ko atakiri kapiteni, dushyizeho undi? None se ubwo wa mugani baba bazize uburwayi bakamburwa ubukapiteni? Bombi. Kuko Noneho icyo gihe baba bazize uburwayi. Niba barwaye, mu gihe barwaye batagaragaye ku mukino, Bazagaruka. bagahindura abakapiteni, bakavanwa ku kapiteni, kuko umwe ari kapiteni, undi ari vice kapiteni. Sefu na Serumogo. Ubwo rero bivuze ko ntabwo barwaye. Icyo rero Icyo bisobanuye. niba abo bakinnyi ubabuze batatu, Pavelh Ndzila, Sefu, kongeraho Serumogo, batatu babanzamo, kongeraho Abedi utarakira wavuze ko agitonekara, njye nanajya inama ko niba babona bikomeye bazamubagisha n'ubundi akirire rimwe, kongeraho Gloire uzamara ukwezi adahari, ubwo ni abakinnyi batanu babanzamo muri Rayon Sports twari dusanzwe tumenyereye batari bari kuri feuille de match cyangwa batigeze bagaragara muri match. Niba abakinnyi batanu harimo babiri bakomeye bo hagati, ubwo ndavuga Sefu na Abedi, hakabamo undi ukinishwa ku ruhande asatira, ndavuga Gloire, biravuga yuko ubusatirizi bwawe budafite ba rutayizamu babiri bawe nyine bataraboneka, Asumani wajemo asimbuye iminota ya nyuma na Fall Ngagne. Ubusatirizi bwawe buzemo abo bakinnyi byibura batatu bari muri zone z'imbere na babiri b'inyuma, ubwo ndavuga umudefanseri n'umuzamu. Wumva ko ibice byose Rayon Sports yari yakozwemo nawe. Ubundi gukurikira 11 ba Rayon Sports bakabaye beza bahari, bose bahari, 11 bayo abakinnyi barindwi ntibari bahari. Upanze 11 ba Rayon Sports bahari iyi saison, barindwi muri bo ntibagaragaye kuri uyu mukino. Ubwo hari bane gusa. Hari bane, bundi bakabe babanzamo. Icyo bisobanuye. Bitujyana he rero? Bitujyana ahantu havuga ngo Rayon isanzwe ifite abakinnyi benshi badakomeye, abo mu Cyongereza bita fringe players, abakinnyi uba ufite ariko izindi kipe zitakwifuza gutunga. Ku mipira y'ibijyanye n'imiterekano, squad nyivuyeho, ninjiye noneho mu kuvuga ngo bararushwa qualité. Ariko se niba barushwa qualité, barushwa abakinnyi beza, ku bibazo tumaze kubona bihari bitumye bataboneka, ese ikibazo, njye nafashe videwo kuri by'imiterekano. Na Polisi yamutsinze umuterekano. Na Polisi. Wa Zidane. 7. Yamutsinze. Yego, 7. Ubwo ngubwo urakoze kunyibutsa kuri Polisi. Ibitego 7 kuri set pieces, ibitego bisa. Niyo baba hari ibyo batsinzwe ku bwa Lotfi, ariko wari uhari, umwungirije coach wari uhari. Kandi umutoza wungirije tuzi ko ari we ureba mu kibuga Na cyane kurusha n'ubu umukuru. uracyatsindwa bene ibyo bitego. Icyo kintu gihita gikemura ikintu mu buryo bworoshye. Rayon Sports, ari nacyo kintu igiye gukora uyu munsi, Rayon Sports iraza kwemeza umutoza mushya. Uyu munsi. Uyu munsi bidahindutse, saa 9 baremeza umutoza mushya. Ku munsi w'ejo mu rubuga rw'imikino mushobora kumva umutoza mushya wa Rayon Sports. Ari i Kigali se cyangwa muri Bibaye ari Kigali? Oya, ni ukumwemeza, wenda agomba kuza. Bibaye cyangwa se sinzi niba ari n'i Kigali, kuko nashatse ndamubura kabisa. N'amazina ashwi? Amazina, nationalité, byose babinyimye. Nabajije inzego zose babimpishe, ariko bambwiye ko saa 9 bicara bakamwemeza. Bidahindutse, Rayon Sports match ikurikiyeho ya shampiyona ishobora kuzaba ifite umutoza mushya. Azakina na Gicumbi. Urabura qualité mu bakinnyi, ariko nagaye ko utsindwa ibitego mu buryo busa. Ushobora kumubwira ati abakinnyi nyine bagutengushye, wari wabibabwiye, wari wabiberetse, wari wabisobanuye, wenda niyo mpamvu mwabishwaniye. Niba nyine message yawe idakirika mu bwonko ngo bayumve, babikore uko wabivuze, therefore ubwo nyine ntibakumva, ubwo nyine nibo ba victime, kuko ikipe ntiyakwirukana abakinnyi bose. Ubwo coach nyine niba utari kubona résultat, ni wowe ugenda. That's not negotiable. Hari ikindi kintu yakoze abakinnyi batishimiye. Babonye ahantu yashyizemo Harerimana Abdelaziz Rivaldo kugira ngo wenda arebe uburyo barema uburyo bwinshi bwava ibumoso. Umunota 60 akuyemo Yves, sibyo ra? Yakuyemo Yves, noneho habura iminota bagiye kongeraho iminota 4, arongera avanamo Rivaldo. Ninde muntu yabikoreweho nanone kuri match yihe? Ni Tony Iheruka? Kitoga kuri Yego. APR. Nabwo yashyizemo Kitoga, Arongera ahita yongera amuvanamo, amuvanamo. Icyo gihe uba ugaragaje ko mbere yo gukora remplacement ntabwo wabanje kuyitekerezaho neza, kubera ko niba bibaye inshuro ebyiri ushyiramo umukinnyi ugasanga wamwibeshyeho, ukongera ukamuvanamo, ntiwabitekerejeho neza. Ariko kuri Rivaldo we, aho yamuridikirije, ni ukuvuga ngo n'ubundi watsinzwe ibitego bibiri, bamanitse iminota 4 y'inyongera, sintekereza ko hari ikintu ugiye gukora cyatuma ubona ibitego bibiri watsinzwe mu minota 4 isigaye. Nturi na Ahubwo adversaire watsinze ngo uvuge ngo uri gutamporeza. Noneho uvanyemo nde, ushyizemo nde? Avanyemo Rivaldo, ashyizemo uno mwana Pascal. Nabwo ntabwo ari ikintu cyo kuvuga ngo ugiye gushaka igitego, ahubwo ni ukugira ngo umuridikirize, bituma habaho umwuka mubi muri groupe. Arangije muri interview aravuga ngo abakinnyi ibyo nabasabye gukora si byo bakoze. Iyo Ni ukuvuga utumviye umubyeyi. Ni ukuvuga ngo gutsindwa kwa Rayon ntibiri ku mutoza, biri ku bakinnyi. Abakinnyi ntibumvishe. We icyo ashaka kuvuga si umutoza watsinzwe, ahubwo ni abakinnyi batsinzwe. Batakurikije. Nyamara baravuga ngo mu mupira w'amaguru ikipe itsindwa nk'ikipe, haba abakinnyi, haba staff technique, yewe n'ubuyobozi, ariko warivanamo, bigaragaza ko uyu mutoza afite ikibazo gikomeye cyane. Peruza arasimbuzwa. Hanyuma ntitwagenda tutavuze amarira ya Marayika. Marayika ni umufana ukomeye wa Rayon, umwe mu bo nemera bayikunda koko, kuko ni umwe mu bahimbyi b'igitangaza Nabonye umutaka bahimba pe. indirimbo za Rayon Sports. Ndamukunda cyane, umukobwa uri discipline cyane, ubona ko rwose Ufite na passion. ni umureyo. Afite ijambo rimwe mu ndirimbo yahimbye, yaravuze ngo ubu Atwaye Rayon inyuma nk'uko naguha ibaruwa rigoga, ntugire amatsiko yo kuyifungura. Mukamuca muri humye, mukamutwara igikombe. Iyo ni formule yakoze Rayon Sports ifite n'ubukene bwinshi cyane, ikageza gucumbika mu Gatsata bita kuri guest house yo kwa Ruterana. Uwo yari umureyo, ikamubamo ideni nk'uko n'ubigira amadeni. Ariko Kayiranga Batista akarenga, agatwara igikombe cya shampiyona, nyamara APR ifite abakinnyi bavuye gusezerera Zamalek, yatwaye CECAFA ya 2004, 2005. Kayiranga agatwara igikombe, afasha abana yakuye ahantu hatandukanye, muri za Gicumbi no muri za Esperance za hano Kimisagara, baho Ingabire Robert n'abandi n'abandi, akegeranya, agakora ekipe afitemo Abdul Gakara, afitemo ba Kidega, abantu nka bangahe, agatwara igikombe. Niki cyabaga iyo myaka? Abari abagabo n'ubu bakiri muri Rayon, bamwe bose bungaga ubumwe. Muvunyi, njya nkubwira urugero rw'igihe namubonye bwa mbere yambaye ishati ya atwara imodoka ya RAV4, bakaba bari kumwe n'abandi basaza n'abandi bantu bakunda Rayon, bagacinya bari bakiri n'abana bato cyane, bagafatanya, bagasunika ikipe, bakayubaka, igatwara ibikombe. N'umwaka ushize byari byabaye, bayibasubije, irasunikiza kugera biriya bibazo by'imvune. Ariko wabonye ko bari bariciyemo Amafamille. imiryango muri fanbase, buri gihe bakazajya bakontribuwa. Rayon irimo ibice ntizigera itsinda APR, ntizigera itwara igikombe, ntibizabaho. Niba mushaka icyo mwita ubureyo muvukana mukanasazana, ni mwungu ubumwe, mushake amafaranga mu kwa mbere.